arabyemera. None ari amatike wavugaga ngo baba barategeranye kuri Zambia. Iyaje muri APR niba ari yari amadorari 500 ubwo bibi igihumbi. Kubera ije yayishyura ngahangaze itike bifite copy yayo. Bose bajya gukubisha. Ari ukuntu babiringaniza. Bajya gukubisha se. Ndakubwiye ngo ibyo yariye muri hoteli ibyo yagize gute niki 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 ibyo byose ni ugukuba n'ese ibyo ngibyo nabyo wavuga ko batabikonsumye ntabwo ajya fakture zabyo mwebwe mugahugira mu byo kuvuga ngo uyu muntu ngo ngo yabaye muri APR igihe kinini igihe kinini ayibamo ari iki akora iki yayihisha amayi cucura aya ntabwo ubwo nawe urashaka kuvuga ngo afande ngo ni umukire kadafira akoresha amafaranga muri APR ariko se uyeze wowe najya kwishyuza akoresha amafaranga amafaranga akoresha naye ahubwo niwe uri mu kwatakanye urashaka kumbwira ko kadafira oya ntabwo oya kadafi atunze APR wariko akoresha amafaranga yagiye kubera urukundo ayifite ayishyurwa se atishyurwa se gihe wari wowe najya kwishyuza wabyihoreye uyeze wowe nawe fakture ye yishyuza amafaranga yakubwiye yakoresheje uburyo uri kumbwira ko kadafi yaguriye mu kinyapere yarawe yashize amafaranga ye ayashyiramo hehe harawe abakinnyi yashize amafaranga amafaranga arazwi miliyari miliyari se yose rekarekarekare n'isanduku ya APR igiye kugura ariko yaguze abakinnyi perol bayishyizemo abakinnyi barayazi baza umukinnyi niba ari godibo baza bamwishyura reka mvuge ikidibere baza bamwishyura niba ari niramuti baza bamwishyura kandi yaverishwa kuri konte yanjye y'umukinnyi we yanarudase we ya mu minsi mikeya aya nibyo nibyo gushaka gusenya mu minsi mikeya iyi kintu kitatsinze abantu bagashakira kujyakira mu minsi mikeya minsi mike yihe iba ari Tadeyo Dauda Suwane bafungiza bafungiza muramenye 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 naruza nanzo tanga je kuri tanga bitoro kujya kuri bavuga bati tubiringanize tubiringanize batatwegera turebe nanzo tanga kuri 7 na rene kuri 11 ngo nawe nyamara mutanga nyamara mutanga APR ikeneye urambira ko bazajya mu kibuga bakavuga tereka twisanzwe tugiye gufungura match bati panu ikibuga hari abagiye gufungura match bashaka intsinzi kunganya ubusa ku busa bya Marikire ariko gutsindwa bike oya gutsindwa bike ariko nabyo ntibyasebesha ikipe reka reka gutsindwa bike ari gutsindwa no gutsindwa wagiye nuje ushaka gutsindwa kutaje ushaka gutsinda wagiye ariko burye bu yaragacyabye hore so ngamere so batubwira ati cha tituturi Dawid ariko tujye cyangwa riyati turagihanura none ibaza usanze cyangwa riyati wacu cyangwa riyati cyagusanze wawe none ugisanze wacu urumva biba byoroshye icyamere ni tekinike ni tekinike zize cyagore gati ni wagishyira hasi icyamere ni tekinike gutsindwa ni ugutsindwa ariko APR Football Club ubwo gahunda yayo ni yongera rondo dasi benshi muri ba bandi ba ubugukotereza se bari buyiherekeze bamwe babonye visa abiyanda yanze baravuga ati twe turayiherekeza kuyiherekeza ariko ugasanga visa ni ikibazo harimo rero n'abatangazaji nabo bagomba kuyiherekeza ariko ngo visa imeze nabi cyane visa yabuze abatangazaji nabo bagira ngo nibyo byo gutega indege ya Tanzania mwageze ngo ni hano muri South Africa ujyane indangamuntu ntabwo ari umutangazaji yarayibuze nawe yarabuze nyine bizabaye viza wa muntu we ikayi rwose birakomeye ariko ikipe ya APR iravuga rero amakuru rero wowe ufite mu itoroshi yayo nayo yahe ko nabizi njyewe bamwe n'abo wenda batabonye viza cyangwa batari bujye y'ubwo nuko nyine baza kuri TV nuko nta kundi ariko igihari mutangazaji abantu bitwa ko bakora imirimo itanditse burya habaho imirimo itanditse abo mu nzego zikontorora imirimo burya ngo habaho imirimo itanditse ibyo itanditse banayihemberwa se oya ndi kuvuga muri za nzego zisanzwe zikuri iyi mirimo burya ngo habaho imirimo yanditse n'itanditse imirimo yose ko numvaga yakaba yanditse ntangirwa raporo ze iyo ngiyo itanditse bifite akamaro se burya mu bisa nyine ni akarimo ugenda ugakora byaho ukagabyatura ariko ntawe ukanditse bakagukabukira yawe ni akaraka nyine ako ni akara utuntu tw'uturimo nyine duto ariko ni akaraka werekana ko wagakoze bakerekana APR uburyo bakwishyuye ubazemo ni impamvu ariko si ndi kuvuga muri APR gusa ndi kuvuga mu nzego zishinzwe imirimo zikurikirana amategeko y'imirimo burya ngo habaho imirimo aha mu itegeko ry'umurimo umenya birimo ngo habaho imirimo yanditse n'imirimo itanditse itanditse abantu badufashe
abantu bazikirano by'imirimo ejeje by'amategeko y'imirimo simbizi ariko no yenumvaga yose ntabwo umuntu rundi gatsi wajya gukora ikiraka kitara ntiberekana itara ariko ze byapfuye ukandika itara ryari yapfuye kereka ari imirimo wahimbye abantu bayabayinyereza umutungo rero wazajya ubyuka bwa rundi gatsi ubaye ngo pfundi mu 10 ndasaba abantu badukurikiye bazi ibijyanye n'itegeko ry'umurimo cyangwa se n'inzego z'imirimo batubwire imirimo yanditse n'imirimo itanditse bitandukanye rero ndasaba umuntu yazajya ubwira ati rero ndasaba namwumvisha akokereza urumva ati numvisha yashimije vayo nguye amafaranga oya mucekinge mwebwe mucekinge kuri message zanyu mukanya ziraje kuza abantu bazi by'itegeko ry'umurimo cyangwa se by'inzego z'imirimo badusobanurire badutandukanyirize imirimo yanditse n'itanditse aha muri ekipe ya APR Football Club rero APR Football Club hari abantu barimo bakora imirimo itanditse handese kuko icyambere muri uko gukora imirimo itanditse ariko icyo amakuru gitoroshye kinyerekana ndi kugenda murika nanjye wagiye kwivuza amaso burya hari ukuntu muganga yashaka kubaga ijisho apfurikamo ikintu cy'igitoroshye murika akagenda avuga ngo uri kukireba uti wenda ndakireba akagenda kigabanyiriza urumuri n'ikigo kiri kukireba kugira ngo apime ubushobozi bw'imirebere yawe iki gitoroshi rero ndagipfunda muri APR kikanyereka ko mu minsi iri imbere hashobora kubaho igenzura rikomeye ry'ikoreshwa ry'umutungo muri iyi kipe urumva rikaba rishobora kuzakora rero ku bantu bitwa ko bakora imirimo itanditse bikaba byabakoraho bikabashorogotora impamvu mvuga imirimo itanditse ejo bundi mutangazaji nigeze kumubwira na ngo akajya mbwira ngo uyu nguyu ngo ashinzwe ngo komisiyo ya rokiritomo ntese byanditse hehe atari ko birahari ntibiri hehe ko badutangariza abashinzwe umurimo uyu n'uyu n'uyu ko batagiye bamutangaza ko batamuvuze ati nubwo batamutangaje ariko arakora mutangazaji akambwira ati hari abashinzwe ngo eventi mana harya ngo ni eventi manajimenti nkabwira se byanditse yeye muri iyo mirimo APR hari aho biba byanditse ati mwati reka ati ariko barahari mutangazaji rero muri ibyo bintu byo komishoni ya mediya muri ibyo bintu rero byo kubakwita komishoni ya mediya n'ibifaranga byisesekamo mu minsi iri imbere abayariye bashobora igitoroshi cyanjye kiramurika cyane kikamurika kigasesirayo muri komisiyo ya rukwito harya komisiyo ya rukwito wambwiye ko ba ikuriwe nandera yabireke ninde yikuriye ndetse oya uri mu mirimo itanditse ntaho yanditse ndumva warambwiye ko yari ikuriwe na Kadafira yego nduva yari akuriye komisiyo ya rokiritomo muri iyi komisiyo ya rokiritomo rero harimo urumva nk'abo ba kideberi byatangiye kugaragara ko ari abantu ntakigenda ba odibo n'abandi batandukanye hari amakuru avuga ko bamwe namwe mu mafaranga rimwe na rimwe bataratashya yanditse mu cyandiko atari yo aba yaratanzwe ndetse rero nidasi ko nakubwiye ko ari abajenari bicara bakemeza umukinnyi urumva none se arabatsindira ngo bariya ba Kadafi baragenda bakarikokereza bakavuga bati uyu mukinnyi ni mwiza reba uburyo ki twamuzana muri APR umukinnyi akaba yinazemo bakagenda bakamunegosiye akaba araje none se abajenari ntabwo babereka amavidewo n'amaseve yabo n'ibitangwa reka videwo na eritsiye wamwerekana ko ari umukinnyi ukomeye kuri videwo na eritsiye wamwerekana ko ari rutahizamu mu mwaka none se bo ntibakora iperereza ariko baravuga bati niba kideberi adashobora no kuboneka muri 18 godibo niba ari godibo ntaboneke muri 18 bati ibyo bintu n'ibifaranga tuba twabahaye mubisobanura mute baba baragiye bajya no kubareba muri izo shampiyona zabo na sikawutingi bakoze barakubwira bati ibyo bintu twigiye tugeze kumva twagiye twumva ukuntu mwagiye mwigendera ngo mugiye muri za Zambia amatike reka sinakubwira mukagenda mubiringaniza mubishyira hejuru bati ibyo bintu ntabwo bijyanye n'umusaruro twebwe turi kubona none se twese abakiri ntabwo twavugaga ibigwi byabo ahangaha mwavugaga ibigwi byayo bari kumwe ntabwo wabasomaga kideberi ntabwo yari umuntu kapiteni w'ikipe sinigeze mwemera na Odibo wamanuye ikipe sinigeze mbemera njye narabwiraga ntirampe utarasodoka kandi kuko byagaragaye ko asodoka ejo bu
bundi Richmond eh byagaragaye ko sodoka ejo bundi bati rero umunota yagiye pasi yakoze yaye mama dusi nayo wabonye muri bati rero ibyo kuza kwitwaza ko muraje ngo mucucuye yakiri igikombe cya Afrika ubwo ngo barabigiye barabihira bati ibyo kuvuga ngo muraje kwitwaza muri transformation bine ku busa bitatu ku busa ubatoya bati ibyo mwari mwatwijeje muhindagata namuvuga amatsinda turabona bitajyanye nibyo nibushobozi bwabyo aya nakicyo bije kandi amakora ajyanye n'amafaranga twabaga ya cyo byabuye no kubishobora ariko nakubwiye ngo ndabikubwiye ngo tuborokrebe kujya bagurwe ndabikubwiye ngo hari abajenerali barenze bane ndabikubwiye bicaraga bakemeza umukinnyi bakaza bagakora twavuze cyo bitarya reka tumanze tuvuge kuri ya video wavugaga uremera kweritsiye umuntu ashobora gukora video akamwerekana nk'igikinnyi gikomeye ariko video siyo bareba gusa babazaga n'amakuru abo bayobozi mu kazi kabo none se ayo makuru bayabazaga n'abagereye ababuri umunyarwanda babayo nubundi abo ba Kadafi nibo batangaga ayo makuru umugari wa noneho bakaba nka bya binini navugaga basese mu banyamakuru babanyamakuru bakajya birirwa bari kukereza bavuga bataba bakinyi ni beza batamatsinda raje none bamwe nabo basabye 18 bitewe nuko batabona wende umwanya uhagije wo kubikurikirana wende ngo bakavuga bataba abantu turabizeye nibyo koko reka aya mafaranga yabahe ubwo bagiye kuzana abakinnyi beza bajya kubona bakabona umukinnyi ntageze no kuri bando tushe Leonidas ape yakoze scouting nigute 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 wingi yacu ikigenderwaho na Jiliberi nigute hahenge ko ruboneka kandi twaratanze amafaranga muri abakinnyi baba flop kuri bongo kuba wingi abakinnyi baba flop ati ibintu nibishoboka abakinnyi bose baza bakabaza na Antonio bamuzanye muri Manchester atari umukinnyi mwiza ariko Deni bazumva ko baba flop ateraje no mukinnyi baravuga bati none se niba mutoza yatanze nakiri baravuga bati cyangwa se kirere batarakimenye nabo barabyumva n'ikirere batarakimenye cyambere barabimenye ko umukinnyi umwe yamanuye ikipe none se nawe ariko yari umukinnyi mwiza muzungu yaragiye kuyimanura na muzungu yaragiye kuyimanura Bugesera nari mu ikipe ariko burya se ariko muzungu nako yaragiye kuyimanura mu ikipe kangwa usubiriremo ijambo rimwe ibigwari bitanu by'ibinyamahanga ikigwari kimwe cy'ikinyarwanda nawe n'ugushakubikanye n'ugushakugarura ibyakiri ubu ntabwo ushobora none se ubu wabimutunga mikoro akongera akabikubwira icyo nakubwira ni kimwe nuko mu minsi iyo uri imbere nkubwiye abo bantu nakubwiye bakoze ibitarabaho muri APR bashobora kubabazwa ndakurahiye kuko bakoranye n'abantu bose b'abayobozi baragiye bakajya batanga ibifaranga mu banyamakuru bakajya batanga ibifaranga mu bakinnyi batara ba nta kigenda ngo berekane ko hari impinduka zizabaho zitandukanye n'iz'umwaka ushize ariko bikagaragara ko mu by'ukuri nta cyahindutse ndetse abanyamakuru bariye amafaranga wowe yohoho ngo n'ejo bundi hari abayaga bagabanye kuri match ya Pyramids cyereka bagwaye kari nawe Leonidas hari abarambwe ngo kakanyenyeri kakanyenyeri kandi kitabajwe se uzaje nawe ne kakanyenyeri kitabajwe ngo yajyagaye akanyenyeri abantu bishyuragaho hajya kuri code ya pe aho bari kwishyura peti mitsingi banahishyura akanyenyeri kitike ya pe yes code yanditse aperi mwereke ko nanjye naguze ikimwaje bakangana message yanditse aperi imifuka y'abantu none se wagize ngo ayo ngayo yagiye muri aperi kubera iki se ayo ngayo ni mu mifuka y'abantu aya nawe urabeshya ndakubwira ubutangaza ayo nayo arimo ya muzakorwa ejo bundi kuva ku wa gatandatu saa tanu z'ijoro nibwo batangiye iperereza se ubuhanuzi bwawe nawe rero nibereye iyi kipe ndi kuri kwikiranira hafi reka sinjye nkunda ahantu hari abantu bari kwiba ngo bibe ndabizi urwanya abantu benshi ngo bibe ndeba urumva ariko nawe ntabwo bavuga pe ariko yibwa iri byo wowe wabara abakinnyi b'abaflop ariya matike wavugaga ngo baba barategeranye kuri Zambia iyo aje muri APR niba yari amadolari 500 ubwo biba 1000 kubera ijeho yayishyura ngo yaga isi itike iba ifite kopi yayo mbese bajya gukubisha hari ukuntu babiringaniza bajya gukubisha se ndakubwiye ngo ibyo yariye muri hoteli ibyo yagize gute n'iki ibyo byose ni ugukuba mbese ibyo ngibyo nabyo wavuga ko batabikonsumye ntabwo bajya fagitire zabyo se mwebwe mugahugira mu byo kuvuga ngo uyu muntu ngo ngwereka ngo yabaye muri APR igihe kinini igihe kinini ahibamo ari iki akora iki yayihisha amayi cucura
Aya ntago ubwo nawe urashaka kuvuga ngo afande akavuga ngo ni umukire David akoresha amafaranga ye muri ape ariko se ubuze wona ajya kwishuza akoresha amafaranga akoresha naye ahubwo ni wari mukwatakanye urashaka kumbwira ko Kadafi oya ntago oya Kadafi atunza apeli wari ko akoresha amafaranga ye nyine kubera urukundo ayifita atishurwa se atishurwa se gihori wari wabona ajya kwishuza ave wabyihoreje ubigeze wona facture ye yishuza amafaranga yakubwiye yakoresheje uburi uri kumbwira ko Kadafi yaguriye mu kinyapeli yarawe yashize amafaranga ye ayashiramo heshe harawe abakinye ashize amafaranga amafaranga arazwi miliyari miliyari se yose nisa nduku ya perje ariko yaguze abakinye perolo bahise babakinye barayazi baza umukinye niba ari godibo baza bamwishyura reka mvugire abakinye bere baza bamwishyura niba ari niramuti abaza bamwishyura kandi yaverishwa kuri konte yane y'umukinye na we yanawe rase we ya minsi mikeya ya ibyo nibyo kushaka gusenya minsi mikeya ikintu kitatsinze abantu bagashakira kujakira mu minsi mikeya minsi mike yihe ibarirwa kuno kirumva byashoboka gute ibarirwa kuno yamwe gutega iminsi abantu ndetse bitarenze nyuma ya match ya pyramide yo kwishyura nyuma ya pyramide yo kwishyura ya ibyo nibyo buri wese buri wese aho yicaye arabangwa apeli ngiye kuzaminduka buri wese agatara aho yicaye wumve ukuntu bizaba bimeze gute imizugujugu iguruka abantu bamwe babazwa ibyo bavuye abandi batangira gukuramo akabo karenge bucece banyonyumba kigongo gongo harimo abazagenda kigongo gongo basubira inyuma urumva batarebe hari ukuntu usubira inyuma kuko iyo tuvuge kigongo gongo urabizi kugenda kigongo gongo iyo usumbirijwe n'umuntu n'urugero mu rwego rwo kumera nabi ku mangumi mu rwego rwo kugira ngo utamwereka ko umuhunze uhindukiye ahita avuga ati kiragiye reka nki ariko usubira inyuma kigongo gongo ubwo rero niko bazatangira kugenda abandi bakabibazwa bakurikiranwa hari ibintu by'ibitero biza kuza ubwo numva ni Kadafi baza kubona ko ari ufite amafaranga ye amafaranga ye ariko amafaranga yo kuresha naye y'igihugu ni amafaranga ya pere akoresha naye amafaranga ya pere ahubwo avunjamo ariko se Leonida urambwira ngo apere igenda igafata Kadafi kamutegera ikamubwira akoresha niko mutangaza narakubajije akora uwuhe murimo wanditse muri apere none se ubwo yicaye imbere abaje naraka abapresentere bakinye batamuzi ubu niwe mukire muri aperi yicaye imbere uri wujya imbere mbese nyine yagiye kubabireka abakinnyi yamaze gusikawutinga abatamuzi mbese agatanga amafaranga ye akagenda ava muri mu mufuka we akajya muri aperi none se niyabikora arawe ntayafite se arararararara urumva ko urukundo rudahari nta wabikorera muri aperi mbese sezere piramide nanone bakora iryo noze iki isezere piramide ngicyo ndeba ni iryo genzura mu icunga n'umutungo ucunga umutungo imikino njye wibinyi nyuma y'umukino nyine nase uragira ngo babitangize cyangwa se batangize urwo rugamba abantu bakiri ku rundi rugamba batangize urugamba rwa kabiri n'abandi bari ku rundi ubwo isezere piramide ahubwo bahita bashyira imbaraga mu matsinda ibyo njye n'ibindeba njye ndi kureba ibitegerejwe winzana muri ibyo bindi njye ndi kureba igenzura ry'abantu bakoresheje nabi umutungo wa pili ritegerejwe barigeraho rwose baka bibazwa bakabikurikiranwaho hanyuma rero uretse icyo ibyo bintu rwose ijye tegereze ubuhanuzi bwawe none se icyo ariko ibya mbere se n'ibyabaye ibyarabaye none se wagira ngo n'ibindi none se ibindi kuki utizera ko bizaba nakareka abantu iyo benshi bareba umuntu ugize ikintu ukomeye ndakubwiye niyo baba bahiga kuba mugabo y'ibitero nk'ubu barahigane buri Kadafi nyine Kadafi se akomeye iki n'iki muri aperi wavuga ngo arakanganye ku buryo yaba ari ukomeye ahubwo nakabaye mutinye nuwese arakomeye muri aperi ku buryo wavuga ngo ndamutinya gute twijyanye muri gahunda za nyine ni umuyobozi wayo nakubwiye ntakora umurimo utanditse ikeretse yaba uri kumbwira uti wenda ndi kuvuga chairman aho chairman ho navuga nti chairman ariko ikipe zigira amakomisiyo chairman we ari afite umurimo yahawe ni chairman w'ikipe ya pili ariko hari abandi bisesetsemo bakora imirimo itanditse abo ni nabo bayishegesha bakayizonga bakayikorera ibyamfura abarengana abantu babashyiga gusa byo abindi by'abantu iyo umuntu abonye ko ari cya gikebe kiri nka n'ikibi ya kareka ugasanga abantu baratinya ni hari aho murira nawe ariko ndabizi ko ari wa komisiyo ya rokiritomo ariko ntabwiye ngo kandi yicara imbere y'abajenerali ntabwo bamuzi yajya imbere yabo atamuzi niwe ugenzura aba banyamakuru nyine ariko yajya imbere y'abo bajenerali batabizi bakamenya uko bataka abakinnyi ndetse bamwe na bamwe bakamufasha no kugura abakinnyi nabo akabafasha akabitura ineza yo kubajyana mu ngendo za peri
ubwo ntabyo bikandikwa kuri APN nka bya bindi nyende twajyaga muri bya bindi twasesenguraga bya wa muntu wo mu gitego wagendaga gakora ibyahe yakinywera kirira bati mujye kwishyuza ya yindi nareze ubwo nawe aragenda kanywera ibintu bya APN aranze akavuga ati mwishyuza APN nande so yarwa wese yabuze warese tugategereza oya nawe ne kunavirite reka kuzana ibyo byo muntu aremba tana akavuga ngo yango aragenda kicara ngo mukabari akavuga ngo yango mushire facture APN ahubwo nawe niba uriho nawe uziko n'umukozi wa APN nawe ubwo atabikora nawe niba harayo wifashishije ya APN urayabazwa urakigarura n'igiceri kijana ndewe se namenyereye kuyiba mugira ngo bizakomeza abantu nawe niba harayo wari nange urashije ubusambo bwiba pe nyine nkurikije ukuntu uri kugenda ubidefanda ubigarura ubigoronzora asa nari cyeri gake ubwo nange cyo bunagiye muri Tanzania nange urabara ko nange rayi niba harayo yagutegeye muri yasubiza nange yakoze mu yape nakoze mu yape rye wayikoze mu nyine ariko none urampimbira yasubiza mu ye aba yashaka nange ubundi mu yape nawe nibimenyetso nibigaragaza ko ayo wategeye yarazanje muzanje murire none ubwo nyine nange nuzanje murire hanyuma rero ikindi nugushwana kwa mugabo na ndana nabyo ngo byakomeye iyo bombo rimo mbona nange nayibonye mu kinyamakuru igihe ntabwo wayibonye se ku kibuga ariko ku kibuga umenya wari uhuze ko nayibonye nabonye ko mugabo atakoresha imyitozo ariko njyewe muri stand ariko twari nk'ibyo by'isesagura ry'umutungo wa pe oya njyewe abatoza babiri b'abatoza ahunga nanjye nanjye nawe nashyiraho view yanjye ahongaho nanjye aribyo nemera sibyo nanjye nagiye mbigarukaho ari nk'ibyo byose ibyo bintu leonidas ubwa mbere nyawe tubikoze bintu nawe hari n'igihe babinyangiye sibyo narabwiye bahitemo umwe sibyo ubushize nyawe tukikora kuri ya radiyo yindi urabizi iyo yegereye twayivuzeho sibyo ni gute niba mugabo mumwemera nk'umutoza abagaragiye mwiza sibyo mwakoze ikosa bwa mbere mumuzaneho umutoza w'abatoza b'abanyezamu sibyo nikikwereka ko urwego rwe mutarwemeraga urumva noneho aragiye uwo mu mwarabu witwaga Mustafa sibyo muzanye ndanda numvaga se ndanda agiye kwigisha mugabo utoza ikipe y'igihugu cyangwa se keretse niba mwarabu bati rero cyangwa ariko nabo bageze iyo bavuga bati rero ndanda oya nijya n'iyacu byo gusaranganya ngo na runaka ufite pare we n'undi uganira tugabanye uturimo ntaba rero ndanda genda ugitoza cya paveri ntange nzajya ntoza ishimwe urazi ibyo bibaho umutoza abagariye umunyezamu umwe akumva amabwire abagitoza babiri y'abagariye umwe arakubwira undi akakubwira ibyo urumva ibyo ntabwo bishoboka ariko ni rya sesa niyo mpamvu nakubwiye ngo ese ubu ntabwo wakira ngo nabyo nabyemeza aho ngaho ngaho nabyemeza ko bisesa ngo njyewe narabivuze ndanda cyiza mugabo niba mutaramushakaga mwagomba kumubwira akajya ku ruhande ese ubu mugabo mushaka harya ndanda yaje ku ngoma yandi yaje ejo bundi muri umwaka ushize aha urumva byacunga mutungo urumva ryagenzuraho ryaje ikibazo cyawe uhita ubijyanisha mu bandi wavuze kuri APR ubujye ubuyobozi ukareka kujyana ku muntu iyo birukana mugabo nyine niyo nayo mbwira bagomba kuba bamubwira ati mugabo genda niba afite kontara mukayimubarira mukayamo niba yifite ndanda we muretse ntabwo bizaba bireba umuntu umwe bizareba abantu benshi urumva njyewe nemeza ko niba mugisha arakoze ako kazi imyaka cumi na sibyo ntibigeze bimuzanira wundi muntu uza kubona ikipe igira umutoza w'abanyezamu nk'abantu abari umwe n'ibintu bisanzwe noneho ugasanga nabo banyezamu hari uwo bakunda n'undi banga none urumva none ubwo urumva bakumva wa wundi bakunda wa wundi banga amabwiriza niba yokunda oya buriya biranashoboka ko buriya mugabo aho ari potinga hata na ndanda we ntabwo aratandukanye n'ubundi buriya umwe afite ari potinga afite ari potinga afite pare we ntabwo ibyo bivuga ngo agira pare we undi akagira pare we undi akagira ari potinga ugasanga rero mwese muragongana paveri yabatsindije igitego ntihagire ubisobanura cya gitego cya paveri cyatsindijwe kubera iki urumva ugasanga mwese murayitera ngo bamwana urumva reba umupira iyo pavera ukora gutya umwe agasobanura ibye kwa parewe n'undi agasobanura ikintu cya mbere cyica aperi cya mbere nubwo aba aperi babizi byanze kunze ubwo imijugujugu yangezeho ariko ngewe sinjya ntinya imijugujugu kuko n'ubundi se tuzarama ikintu cyica aperi cya mbere ni amarangamutima babanze bavanyemo amarangamutima niba ari ndanda umutoza w'abanyezamu muzane ku muzi ko ndanda ni umurejanderi w'ikipe yanyu urumva ni umuntu uzwi urumva niba yarabakoreye ibyiza mushaka kumwitura mumureke undi agende uwo mugabo niba mugabo ariwe ushoboye nimwubake mugabo ariwe ukora akazi nandi ajye gushaka agende ashakire ahandi nkuko yashakiye muri polisi bakarinda bamusezerera yego urumva niba mugabo nawe atashoboye ubwo na bose mubajyane bose bagende niba mwumva bafatanya bose bakora akazi k'umuntu umwe wagakora ari umwe bose barekure haze ubishoboye ari umwe ubwo kandi nyine biragenda bigasesera no muri bya bindi by'abakinnyi n'umukinnyi muzane kuko
ashoboye ntaza garuko amaranga w'umunaka w'umunaka wa mwishingaraga nako ni keza bikagera naho cyane ngo gifite taye bikagera naho bamushyira mu kibuga adashoboye ngo ari kugira ngo nyine babe ngo bamwerekaneye icyo kintu nacyo ayo maranga mutima mu gihe cyose azaba kiri muri ikipe ya Pili nubundi nahangaha nyine ni umusaruro ubabenu yego ubwo tuzakomeza kugenda tunabigaruka ubwo tugiye turaza no kumenya urutonde rw'abagenda n'ibiki tuzarugaruka ku munsi w'ejo n'urugendo uzabaruteye byose tuzabigaruka ku munsi w'ejo mu ikipe ya Pili hanyuma muri polisi nabo bati ku munsi w'ejo tuzakina na Etenseri kandi bakinira Rubavu n'umukino w'ikirarane uyu munsi bwo bakomeje bagira Rubavu cyaberekana bavuga ati twebwe burya n'amafaranga tujye kwa Sebastian ariko n'ubundi turakwata basi tujye i Rubavu umukino bazawukina ku munsi w'ejo.